Yego. Yego Habima. Ngo iki? Warumbwiye ngo iki ko ntari nkumvise neza? Nimba utumvise byihorere, sinjya mvuga kabiri. Kubera iki utavuga kabiri? Niko? Halo? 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 Dareka kuntesha umutwe nibere muri ambotiyaje. None se kuki utakwishyura mituweli wa mugabo we? Mituweli se ni agahato se? None se mituweli nayo nzatanga, nayo nzatanga. Ntabwo uzi ko ari inshingano zawe nk'umuturage? Nayo nzatanga mituweli, nimba umbabaye uzayinangire. Kubera iki utazayitanga? Kubera iki utazayitanga? Kuko ntayo mfite. Ayo ufite se ngungurize? Ayo ufite ngungurize nzayakwishyura. None se ntabwo ushaka kuvuza umuryango wawe? Uzabihorere bapfa, narimbise mwashatse mukabyira n'irihari, nimbapfa nzabashyingura. None se ubwo urumva ibyo bintu usubiza kuko bikwiriye umuntu w'umunyarwanda usobanutse nkawe? Sava muri ibyo ngibyo byo byihora. Reka kuntesha umutwe. Ariko ubundi ukubajije uramuzi cyangwa ntawuzi? Abakubajije urabazi cyangwa ugupfa gusubiza uko ushaka? Uwo ari we wese nicyo mpfa nuko nta mafaranga mfite. Niko nuko usubiza ubuyobozi bw'umurenge? Nibwashaka bari bw'intara. Imiterere ntabwo ari mizima wa mugabo. Samanye mu byihoro, umuntu ahangayikiye muri iyi si, namwe murimo muraza mubaza amafaranga. Ubuze nimba nta mfite murajya, ubuze nanze kuyitanga nyafite. None se umwana wawe narwara ntabwo akeneye kwivuza? Narwara azapfe bamuhambe. Ubwo se sinakuvuga ko irindi mwaritanze se ari ubu? Ubwo ni icyo uhisemo? Nibyashaka bizapfe nzabishyingura. Oya, uhisemo nabi, turabikubaza mu bundi buryo, ntabwo ari byo rwose, ntabwo bikwiye. Aha.